Uyu munsi mu ijambo rya Ndi Ubuzima tugiye kugaruka ku mugabo w'umunyarwanda. Murabizi ko kuwa kane akenshi nzana abantu bahana iwacu. Uyu munsi mfite Niyitegeka Gracien umaze kuba rurangiranwa muri sinema nyarwanda, azwi ku mazina nka Sekaganda, Ngiga, Seburikoko, Papa Sava n'andi mazina atandukanye. Aya ni amwe muri menshi Niyitegeka Gracien yamamariyeho nk'umukinnyi wa filime, ariko akaba nazwi cyane mu bundi buhanzi dore ko ari umusizi n'umutahira uzobereye mu by'amazina y'inka, n'umukinnyi w'amakinamico, n'umwanditsi w'amafilime n'ibindi byinshi umuntu atarondora. Akora ingeri z'ubuhanzi zinyuranye nk'ibyivugo, indirimbo, ikinamico, filime, amazina y'inka, urwenya. Burya azwi no mu bitutsi bitari mangara ngo hangare. Mu kiganiro twagiranye ushobora no gukurikira kuri YouTube channel -TV, yaduhaye inzira y'inzitane yanyuzemo kugira ngo akabye inzozi ze. Iyo nzira buri wese yamubera isomo rikomeye ry'ubuzima. Mu buhamya bwe yadutangarije ko ubuhanzi bwe yatangiye kubwiyumvamo mu mwaka w'1995. Abenshi muri kumva inzu y'ibitabo mwarimu taravuka. Guhera ubwo aho yanyuze hose higanjemo ibigo by'amashuri yari ikimenywa na bose. Ashoje amashuri yisumbuye yagiye gukora akazi k'ubwarimu, nyuma aza kubona ko kuba umwarimu abifatanya n'ubuhanzi byamugoraga cyane, ahitamo gusezera ku bwarimu. Uyu muhanzi afite imyaka 42 y'amavuko, ni mwene Ngarukiye Tarcisse na Mukarusharaza Bernadetta. Yavutse tariki ya 25 Gushyingo umwaka w'1978. Avukira hahoze hitwa Ibyumba muri Kiyanzi. Bavuga Kiyanzi. Ubu ni mu murenge wa Narabana muri Rulindo ho mu ntara y'Amajyaruguru. Mu mashuri yisumbuye yize ibinyabuzima n'ubutabire muri Koleje ya Rilima, hanyuma muri kaminuza yiga ubumenyi bw'isi, ibinyabuzima n'uburezi. Yarangije kaminuza muri 2007, ahabwa impamyabumenyi mu mwaka wa 2008 mu ishuri nderabarezi rya Kigali KIE. Niyitegeka Gracien rero yakoze umwuga wo kwigisha mu bigo by'amashuri bitandukanye birimo Far Girls School, birimo Saint Ignace Mugina n'ahandi. Aho yanyuze yigisha no muri bagenzi be babyirukanye, azwiho kuba inkwakuzi, kubahiriza igihe no gukorana umwete muri byose. Iyo uganiriye na Papa Savano, umuhanzi uvuga ikinyarwanda cyiganjemo amagambo akomeye kandi adategwa, agira n'umwihariko wo kuvugana amaringoshyo menshi no kuvangamo urwenya mu buryo buryoshye ikiganiro. Abantu bashaka kureba ikiganiro nagiranye na Papa Sava, mujye kuri -TV murakibona. Amateka rero ni maremare, reka nyasobekera ahangaha, ahubwo nibande kuri amwe mu magambo yagiye avuga yahinduye benshi. Nawe wumva inzu y'ibitabo yahindura ubuzima bwawe. Papa Sava yavuze ijambo rikomeye ngo kurya birananiza, ni kimwe n'inzara byose birayuza. Urarya ugahaga, ugahondobera, ukayura, niyo ushonje nabwo urayura. Uyu mugabo yaravuze ngo niba ikintu ukora ari umwihariko, akaba ari umwihariko wawe gusa, nta gihombo kiri mu kuba ari byo wakomeza ukareka ibindi urimo uhuriyemo n'abandi. Iyo ukora ikintu abandi bose bakora urahava, abandi bakagusimbura. Ariko niba ikintu ukora ari umwihariko wawe, nta musimbura uzaboneka. Byaba byiza aricyo ushyizeho imbaraga zawe zose. Uyu mugabo avuze ijambo rikomeye ngo intsinzi ni ugukora cyane utareba gusa igihembo cy'ako kanya. Nta ntsinzi iruta gukora cyane ukavunika utabara inyungu z'ako kanya. Izo nyungu zishobora kubyara umusaruro uriho cyangwa utakiriho. Mu bihugu byateye imbere haba abantu baterura nk'umushinga, azi neza ko uwo mushinga uzabyara umusaruro mu myaka 200, kandi iyo myaka azi neza ko atazayimara. Uyu muntu aba yaramenye agaciro k'insinzi, aba yaranamenye igisobanuro cyo kubaho.
uyu mugera avuze ngo umuco ndiyo shingiro ry'abantu abata ufite burya nabwo baba bakitwa abantu yaravuze ngo ubuzima no murunga ugizwe n'amapfundo menshi buri wese afashe ipfundo rye ariko kugira ngo kuri uwo murunga ugumeho ufashe ipfundo ryawe nuko nabandi baba bafashe amapfundo yabo ikibazo ariko iyo ureko ipfundo ryawe akenshi uragwa nabwo ari abantu benshi bagufata akaboko ngo bakuzamure bongere bagufatishe kuri rya pfundo uko niko ubuzima bumeze hanyuma gusaza ngo ni igihe rya pfundo rininda cyangwa se rikoroha cyane kugeza igihe uzarirekura ugapfa nyine gusaza ni inzira twahawe ibiri hafi kugera ku musozo birumvikana ugashiramo izo ntege ibyo wishobozaga ugasigara ubifashwa n'abandi bikageza ubwo baba batakigufasha ugashiramo umwuka bakagushyingura papa savara avuze ngo gupfa ni ukuruhuka mu byo wakoze byose ushobora kuvuka ugahita upfa ubwo inzira yawe iba ari amasegonda iba ari iminota kimwe nuko hari abantu bafite inzira ndende bakarama bakamera nka Ezira Mpyisi kagira imyaka hafi ijana kuri papa savango ntabwo yakwifuza kurama imyaka myinshi cyane ntabwo yemera gusaza agakukuza kuri we yifuza kurama nk'imyaka 80 aho umuntu aba akibasha kuba ari inkuru akanabona akanya ko gusezera abasize papa savango yavuze ijambo rikomeye nifuza ko mwasigarana mwese yaravuze ngo ubuzima ni nk'ubwato bubaje mu giti ariko bwapfumutse ubwo bwato mu bujyamo mwese mukagenda ariko uw'amazi atwaye acaho akagenda kandi ntabwo bibuza ubwato gukomeza kugenda nuko ubuzima bumeze urapfa abandi bakabaho ibi byenda kumera nka bya byo nababwiye ngo ubuzima bumeze nko kugendera muri taxi itwara abagenzi waba wayiteze cyangwa utayiteze taxi ntibiyibuza gukomeza ingendo zayo burya isi nta muhe dufitiye rimwe na rimwe n'ubuzima nta muhe budufitiye n'ikimenyimenyi buradutakaza bugakomeza kubaho ku bandi niyo mpamvu nutabaho abandi bazabaho shakisha uburyo bwose ubeho kandi ubeho neza igihe cyose gihumeka baho kandi ubeho neza papa sava yaravuze ngo ubuzima si inzira igororotse buri wese ashobora gukimbagiramo ubuzima ni inzira irimo amakoni inzira y'ubuzima ni ukuzamuka no kumanuka ariko ukagerageza nk'umuntu kubiringaniza aranavuga ngo ubuzima si ukwishimira ibyishimiwe cyane ahubwo ni ukwibaza impamvu ibyo byishimiwe byabayeho hanyuma ugatekereza utesubu ibyishimiwe ntibyasiga amarira none se kugira ngo bidasiga amarira nakora iki uko niko papa sava abona ubuzima yaravuze ngo kubaho neza ni ukubaho ubaniye abandi neza ibirenze kuba wambaye neza wariye neza waryamye neza ni ukubanira abandi neza aranavuga ngo iyo ugize imana abo ubaniye neza bakakubanira neza nawe biba ari akarusho gusa ibyo ngibyo ntuzabyitege mu isi banza tuzabisanga ngo mu ijoro ntabwo ariko abo ubaniye neza bazakubanira neza ntuzigere ubyitega mu isi hari igihe tuzabisanga mu ijoro papa sava yaravuze ngo mwirirwamo umuhatiriza mubwira ngo arongore ariko iri jambo rirabasubiza mwese yaravuze ngo urukundo nta mupaka w'igihe rwatanze buri wese ari mu murongo w'abarugira nta n'uwacikanwe narwo nta n'uwarukerereje nta murongo rero nta n'umupaka rwatanze papa sava yaravuze ngo urukundo ubwarwo ntabwo ari imibare ariko gushaka nabyo bishingira ku mibare na kera ngo barebaga ku mitungo burya ngo urukundo ngo ni amaboko nta nubwo yemera ko urukundo ari impumyi yaravuze ngo urukundo si impumyi ruturimo ariko ntiruturimo nk'ikintu gihumye yatanze urugero ngo urukundo rutarafata umwana wa generali ngo rumuhuze n'umwana w'umusazi mu isoko
urwo rukundo rwaba ruhumye gute urukundo no mutima nama wa muntu nuko yerekeza ibyifuzo bye kucyagiriye ubushake. Papa Sabara avuze ngo siniyumvisha ukuntu umuntu afata ikiganza akamanika amaboko akatura ati njyewe nawe tuzatandukanywa n'urupfu, warangiza mugatandukanywa na message. Yaranavuze ngo inshuti nyayo ni inshuti ikumva ikakugira inama, haba hari aho bikenewe ikagufasha. Yaranavuze ngo nabyishimo birenze kuramuka, burya ibyishimo byumvikana ku buzima bwaramutse umunsi ku munsi. Uyu mugabo yaravuze ngo amafaranga ni igikoresho kidufasha kubaho, gisimbura ibindi byahozeho kubera ko ari cyo gihe tugezemo. Amafaranga turayakoresha, ntidukwiye kuba ibikoresho byayo. Papa Sava yaravuze ngo Imana n'ibiriho ni byiza, n'ibitariho nta kintu ahomba, gusa Imana ni ikidusumbye. Yaravuze ngo ntacyo naba mpombye ndamutse nkoze ibyiza nsabwa nk'uwerekeza ku Mana, imperuka yazagira ngasanga Imana iriho, gusa nsanze itanariho nta kintu naba narahombye, kuko kuyigandukira bifite inyungu nyinshi no mu buzima busanzwe kuruta kuyigomekaho. Yaravuze ngo nahame ijana ku ijana ribaho ku buryo utakena vuba wakena, kimwe n'uko vuba wakira. Gukira kwiza no gukira ku mutima mwiza, ugakira mu bumuntu no mu mico myiza, ugakira no mu mubano n'abandi. Hanyuma gukena bibi no gutindahara, ugatindahara n'ibitekerezo. Yaravuze ngo niba ugize amahirwe ugatunga, uzirinde kwirya kuba adatunze. Niba ugize ibyago ugakena, uzirinde kwiheba byo kwiyahura. Nakura umuntu atagera, nanakure umuntu atava. Yaravuze ngo igihe tukibamo ntabwo ari cyo kitubamo, nitwe tukigenga si cyo kitugenga. Gusa ntukibagirwe ko igihe ari amafaranga koko, ntabwo ari icyo gupfusha ubusa. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo umuntu kwanga ariko akaba agufasha gutera imbere, uzamubwira uti shyiramo akabaraga mu kunyanga. Babaza umwanzi wawe utamukomerekeje, utanamutonganyije. Sekera umwanzi wawe umubwire neza, ariko ntukibagirwe ko kanga. Yaravuze ngo umuntu ni wewe urakora bakakureberaho, wakwihuta bakagusanganira ngo mufatikanye, ariko uzabirebe ngo nta muntu n'umwe uzaza kugutoragura iyo watakaye ngo akujyane gukora. Burya umuntu ukora bamureberaho, abandi bakihuta bakamusanganira bagafatanya, ariko iyo wowe watakaye ni abantu bake bashobora gusubira inyuma baze ngo bagutoragure bakujyane gukora. Nufuga kugira ngo ukomeze urugendo bisaba yuko uri mu kazi. Yaravuze ngo ntugashyire ejo icyo wagakoze uyu munsi, ejo ntawamenya niba arahawe. Aranavuga ngo kwamamara si ikindi, kwamamara kwiza no kuzibukwa neza. Burya ubusitari ni uguhora ukora. Aranavuga ngo kora vuba neza kandi utabangamiye abandi. Aranavuga ngo ugize amahirwe ibyo ukora n'abandi babikora byakugaburira nabo bikabagaburira, kubera ko ntabwo uba ufite ubushobozi bwo kubatamika. Ni nawe wavuze ngo kwihangana bitera kunesha. Aranavuga ngo niba uguye rwanira gukukuza ubyuke, kubera ko si abantu benshi bazakuzanira akaboko. Niba uguye rwanira gukukuza ubyuke, ntabwo ari abantu benshi kuri iyi si bazakuzanira akaboko ngo bakubyutse. Mu magambo yose Papa Sava yavuze nasoreza kuri aya ngaya, yavuze ijambo rikomeye ngo ntabwo wakwerekana gukomera kwawe ibihe bimeze neza. Muyo yavuze yose nasoreza kuri iri. Yaravuze ngo iyo uhingana inzara nibwo umenya agaciro k'umusaruro. Iyo uhingana inzara nibwo umenya agaciro k'umusaruro uzakuramo. Iri jambo rero ryagucitse, duhurire kuri YouTube channel dash dash TV. Genda ukore subscribe ndibuze kurishyiraho.